Ishyamba rimwe ba bantu bacu barakirukanka, ibintu by'akazi, ibintu by'akazi. Ariko bamaze guhamagara ibukuru. Dore ibinyamaswa bikomeye, dore ibiremwa biteye ubwoba. Abantu bamaze guhamagara ibukuru, bavuga bati: "Nyamuneka, ibintu by'akazi, twayobeye mu ishyamba ry'ikirwa tutazi, none nimudutabare Nyagasani Imana." Dore ibiremwa birimo bibirukankana, dore ibiremwa birimo bibiruka. Abantu birutse, bananiwe, bataye icyunzwe, abantu byabacanze by'akazi. Kumbi bukuru bohereje icyitwa indege. Dore indege za gisirikare we, dore indege za gisirikare, dore sha do. Kumbi indege zahagurutse, indege z'abasirikare zahagurutse, zamaze kuhaguruka, zaje zazengurutse ikirere. Reka turebe amaze bari abantu bacu baraza kurokoka cyangwa ntabwo baraza kurokoka. N'ubundi ibintu by'akazi, bamaze guhamagara ibintu by'akazi n'ubundi. Dore icyitwa indege we, dore indege ya gisirikare, dore uburyo zikata, dore abantu bicayemo, reba akantu bicayemo. Ariko do dore icyitwa indege. Va ku bintu wowe, ujya ku bindi wowe. Do indege zirimanukira, zigana he? Zigana muri cya kirwa cyacu kiriho abantu barimo birukankanwa bidasanzwe n'ibinyamaswa bidasanzwe bikomeye. Cawu cawu, reka dukomeze mu gace ka kangahe? Ka 15. Imana ibarinde.